Match ikaba irangiye rero hano kuri Pele Stadium kabisa. Ekipe ya Rayon Sports igizwemo neza cyane, ibitego bitatu. Ebamana hat-trick ya Ruvumbu, ye baba we, Ruvumbu ateye ubwoba cyane. Ngo rero bakaba bagiye gushimira nyine abakinnyi by'umwihariko kugira ngo ibintu bigende neza cyane kabisa. Muri kumubona aho bita Musa Esenu Baba Simba, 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 Simba. Kurumva ibintu byose byaryoshye cyane, Sunrise bayihana cyane bikomeye cyane. Senu, mambo vipi? Uko fresh? Urumva ibintu biryoshye cyane kabisa. Abasitari se bimeze bite? Pe. Bamubonye sha, umusitari Kabombo, umusitari Kabombo rwose. Pe, umunyamafaranga, ko nari kumukurura neza uyu munyamafaranga Mr Easy, umunyamafaranga hano ari kumwe na Perezida Jean Fidel, bavuga ati tugiye gushimira abafana, amwereka uko baza kubigenza, amasinyi yose yamwereka ati ni uku tubikora, tuzamura amaboko tugashimira abafana. Ibintu biraryoshye cyane kabisa. Rayon Sport hano, umuntu hano uwo bita Heritier Nzinga Luvumbu, hat-trick ye kabisa, ndetse n'igitego cya pepepepepe. Bashimira abantu, Mr Easy shimira abantu, abanyamakuru wo ni benshi, ni ikivu. Ehehehe, bashimira abafana cyane kabisa. Ewana dore ngiyo, iyi ni Rayon, iyi ni Murera y'Abanyarwanda. Muramubona Bobo, umunyamakuru wa Rayon Sport kabisa, Kabombo. Attention, Mr Easy muramubona cyane kabisa, bodyguard amuri inyuma, nta bintu byinshi cyane. Umusore wanjye ntabwo namubahereza, ambonye ayakoma yabimenye. Mr Easy ararara bamurambiye. Erererererere. Rayon ni wowe dukunda, nta yindi kipe yaza ku muti, yaza ku mutima. Rayon, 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 Rayon ni ni intsinzi. Oh, Rayon, Rayon bebe, babarira cyane kabisa. Abonye Ruvumbu, hat-trick ya Ruvumbu, hat-trick y'umuntu bita Ruvumbu, hat-trick y'umuntu bita Ruvumbu. Mr Easy agombe atubwire rwose, aduhereze interview uko byagenda kose, banje kugorana cyane. Ndacyakwereka Mr Easy agenda yifotoza. Icyenda ry'amafoto rwose, uhita bitima Isaac amuriraho ifoto, avuga ati ngewe iyi foto ntabwo wayincanaho. Bebe, ntabwo wayincanaho cyane.